iyo turi kumwe mbona ndi sawa. Baby girl, you my one desire. Yeah, your love is my only power. Ooh, cause you're my medicine, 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 no medicine. Ndagushuje cyane kandi ndagushimiye umukunzi wa Nyarwanda TV udahema kudukurikira buri munsi. Aka kanya rero tugiye kuganira n'umuhanzi muto, n'umuhanzi ukizamuka ariko ukunzwe n'abantu benshi cyane. Afite indirimbo ebyiri ziri kubikora muri iyi minsi. Nagira ngo tumuhe ikaze rero. Uwo muhanzi rero nta wundi ni Kevin Ska. Kevin Ska makuru? Kuri neza. Biragenda Cyane. Urabona ikibuga cya muzika cyakwakiriye gute? Cyanyakiriye neza. Abenshi baranyishimiye. Bambwira ko mfite impano, bambwira courage. Ariko mbere ya byose nagira ngo tumaze tukumenye uretse Kevin Ska niyo tuzi, ariko ubundi amazina yawe nyakuri na yawe? Amazina yanjye ni Shema Kananura Kevin. Amazina y'ababyeyi. Ska, Kevin Ska, Kevin ndabyumva, ariko se Ska byavuye he? Ska byavuye kuri Shema Kananura n'ubundi. Harimo S banza na K yabanze sana abiri asoza, so urumva ni Ska. Okay. Tumenye amazina, ariko se ubundi Kevin Ska ni muntu ki? Twibwire muri rusange. Kevin Ska ni umuntu ukunda umuziki, ukunda kwishima. Ni umuntu ariko usa nk'utuje physically utabikeka. Yari mu muziki aba ari undi muntu, yari Kevin aba ari umuntu utuje yageze mu muziki ibintu byose arabishobora, ariko yageze mu buzima busanzwe ahita ahinduka. Ufite imyaka ingahe? Ubu mfite 22. Uri umunyeshuri, uri umukozi, bimeze bite? Amashuri nyarangije vuba, kaminuza nyarangije vuba, ndagraduatinga ejo bundi, harabura iminsi mike. Uzadutumira. Wize ibijyanye n'iki? Nize creative design, ko babyita, ni specialize muri communication. Ubwo ni muri kaminuza yigaga? Muri kaminuza y'u Rwanda. Kubijyanye n'umuziki se, umuziki ni ibintu watangiye ryari? Umuziki nawukunze kuva kera nkiri umwana, ariko nawukoze mu buryo buri professionnel nk'akazi guhera muri 2017 nafashe icyemezo cyo gukora 2017. Okay. Impano yawe ikumara hehe? Mu muryango hari impano irimo? Mu muryango harimo bamwe bazi kuririmba, harimo umubyara wanjye twa Derek Active, harimo na mushiki wanjye nawe azi kuririmba bya hatari twa Linda. Aho tubikomoraho mu bakuru ntago mbizi. Wasanga ufite nk'umusaza waririmbaga ibwami wenda. Birashoboka ubwo nabo ngabo. Nuvuga ngo mu muryango wanyu muri abaririmbyi mujya mutarama mu muryango mukaririmba? Ahubwo bakunda kubyina. Bakunda iyo habaye nk'ikirori usanga kitashobora gupfa kuburamo igice cyo kubyina. Cyakini boom nyine. Ariko kuvuga ngo tugiye guhura ngo turirimbe ibyo wapi. 2017 nibwo watangiye gukora umuziki nk'umwuga. Wabitangiye ute? Watangire kuzihe ndirimbo? Byatangiye niga muri Kiste cyitwa ntangiye kwiga gitari. Hanyuma nibwo abashuti banjye rimwe naririmbye muri class barambwira bati urabizi byatari. Babizi bakahita bavuga ati twihurize hamwe tujye twiririmbira bisanzwe. Bigenda biza gutyo dutangira tuvuga ngo tugiye kuzaturirimba amakaraoke. Noneho birangira nongewe kubwanjye ntangiye kwiyandikira. So umwe muri abo ngabo niwe afata icyemezo ati ngo tujye twikorera muri FL Studio, noneho ubundi dutangira umuziki. Dutangira gukora gutyo rero nibwo byatangiye kubuza gutyo. Indirimbo ya mbere yawe yagiye hanze ryari? Indirimbo yanjye ya mbere yagiye hanze 2018 kwa Karindwi. Ubwo hagati y'iki gihe hari ahantu mwajyaga muririmba nko mu bitaramo, mu makaraoke nk'uko wabivuze? Mbere yuko ngeza mbere ya 2017 yuko usohora indirimbo? Twagiye turirimba ahantu hatandukanye, ariko twaririmbanye hamwe gake cyane. Henshi narijyanaga, natangiye ndirimba nsa nk'ujaminga, abantu bakabikunda none bakambwira ati komeza uzuririmbe gutyo.
gutyo bagatangira abanyera aho ngaho narimbaga batangira kuza bamenyera nk'itike abantu nabo baza bakubwira kugeza igihe muhuye na Danny Beats. Kuki byarinze bigera aho ngaho utarivumburamo iyo mpano ko ubu ushobora kuririmba kugeza naho ubibwiwe n'abantu mwiganaga? Natinyaga kwerekana impano yanjye kera. Nararirimbaga yego ariko naririmbaga ndi njyenyine. Niga mu mbere nabwo nko muri secondaire nkitangira secondaire naririmbyeho, ariko nabwo nkaririmbira abana bake bo muri class, akagroupe gato apana class yose, bakabikunda kugeza rimwe mu wa gatatu nibwo nagiye kuririmbira ku backing umuhungu twiganaga. Arangije sinzi ukuntu nabuze nk'umwuka kubera ubwoba, ubusanzwe nabuze umwuka nyine, bamwe barabimenya abandi ntibabimenya. Icyo gihe sinongera ntabwo nongera kuririmba, nongera kubikora nyine icyo gihe muri kaminuza. Nabikoraga ndi njyenyine gusa. Danny Beats mwahuye mute? Twahuye nyine najyaga njaminga nk'uko nari nabikubwiye, najyaga njaminga ahantu nkagera nka jaminga bakabikunda abantu benshi. So rimwe hari haje abantu benshi byatari nabo ndakeka aribwo yari arimo. So the next day yahise anyandikira, turavugana tupanga guhura nyine dukora indirimbo, tubona birakunze. Indirimbo ni iya mbere niwe wayikoze? Ni Danny Beats wayikoze? Yitwa ngo iki? Down Slow. Muratangiye murakoranye Danny Beats, ubu niwe manager wawe, niwe producer wawe, mukorana mute nyine na Danny Beats ubu ngubu? Niwe producer wanjye ubu ngubu. Hari n'indi team ku ruhande ariko nawe ari muri team managing. Utarahura na Danny Beats wumva nyine wajya gutekereza ko uzinjira mu buhanzi ukabikora nk'umwuga, ukaba ugeze no kuri iyi ntambwe umaze gutera? Na planningaga, nakoraga ama plans y'ukuntu nazagerayo. Planningaga buri gihe kuko icyo gihe ndanambona nari mfite gahunda yo kuza kuko nanditse indirimbo zigeze hafi ya album. Tuvuga ni nzakora album iri acoustic, ni present anga ndebe niba nta muntu nyine uri interested. Nibyaga nzajya n'ahandi naho mbikore gutyo kugeza igihe mbonye umuntu interested. Biba hakiri kare ntarayisohora ntarayikora, so dutangira gukorana gutyo. Urumva nawe mfite plans yo kuzagera ahangaha, nubwo ahangaha ngeze ahangaha naho ntago ariho honyine nshaka kugera harenza kure. So ndacyari mu rugendo rwo kugerayo. Danny nyine akikwandikira akakubwira ati ndashaka dukorana, ibintu wakiriye ute? Byaranshimishije ariko ntabwo nari excited cyane kuko ntabwo nari muzi icyo gihe, ntabwo nari muzi nk'umuproducer. So namenye ko ari umuhanga ankorera indirimbo, ntabwo nari muzi actually. So nibwo namenye ko ari umuhanga ankorera indirimbo, ntabwo nari excited cyane akinyandikira. Gusa nyuma amaze kunkorera indirimbo navugana aha this is the guy. Ubu nyine uvuga ati ubundi umuntu navuze okay ntabwo wakwanga opportunity je, reka ngerageze njyewe ndebe. Ngezeyo nsanga ibintu ni byiza, arabizi. Ndavuga ni reka nkomezanya nayo nguyu hari ngeze igihe azazira abandi wenda nibo bazaza. 2017 indi ndirimbo yasohoye 2018. Oya hari iyi ndirimbo y'ejo bundi nayisohoye 2019 urumva nyine harimo ukuntu wagiye mo hagati aho ngaho hajemo ibintu bitandukanye. Nasohoye mara gusohora Down Slow, hari deal nagize muri New Level, turapanga kuzakorana gahunda zose, ariko mbona bo kalenda yabo n'igihe izatwara igihe. Ndababwira nyuma ndabasaba nti reka mbanze nkore njyenyine, nibikunda kwenda deal yakongera gusubirwamo tuzayisubiramo, ariko ndashaka gukora njye nkabona ko ndi gukora. Nabonaga kalenda yabo ko ipanze bizahindira. Byari bimeze bite? Kalenda yabo yavuga ko tuzatangira gukora neza Buravan arangije iriya konseri yiwe na byandi byo hanze, sinimba byararangiye neza ubu ngubu. So ndareba nkabona nyine bizambera birebire to patience yanjye banyeya. So barambwira ati nta kibazo. Niyo Level ni label nini ibamo na mubyara wawe, ibamo na Buravan, irimo abahanzi nyine
bafite amazina akomeye twavuga ko wenda hari amahirwe bitesheje. Birashoboka birashoboka ko n'aya mahirwe nayitesheje cause ni abantu bakomeye, ariko nanone ngewe nkunda gukora kurusha gutegereza. So narose nireka nkomeze muri mbanze ndebe nanjye ubwanjye aho ngarukira. Ibintu byose ni strategy too. So as long as mbona ndi gukora it's fine. Ntacyo bitwaye. Nibo bari bakwaprochinze cyangwa nibo barababwiye uti? Nibo banyaprochinze. Ubwo direct yaguconnecte? Oya, ntabwo ari direct. Ntabwo ari direct. Burya iyo umuntu ari iyo wakoze ikintu cyiza byanga byakunda, abanyamuziki, abantu bakurikirana umuziki cyane bo baba cyane nk'amalebo baba bareba burya abahanzi benshi cyane, baba barabonye abahanzi benshi byatari. So ntabwo bigoranye kikumva ko baba bakuze. Niyo waba utazi ko bakuze ariko baba bakuze. Umaze gusohora indirimbo 3. Urabona ko noneho ari ibintu bishoboka gukora umuziki professionnel nk'umuntu professionnel kandi bigakunda? Birashoboka, birakunda kuko biri kuza ku ndirimbo nkeya mfite. Ntabwo nakoze indirimbo nyinshi kugira ngo abantu batangire kumenya. Indirimbo 3 zonyine zasohotse mu bantu bakazibona. Nanditse nyinshi yego, ariko zasohotse mu maso y'abantu n'izo 3, kandi urabona ko hari change zakoze. So gukomeza bakora n'izindi kugira ngo nabo bagende bamenyera. Hari izina ufite ntabwo ari nini ritoya, ariko ni iyi ndirimbo ubona idefininga Kevin Ska? Muzo nasohoye indirimbo idefining ubundi mvuga ko ari Down Slow, kuko niyo ndirimbo nahimbye nakoze nta ide nyinshi mpawe, natekereje cyane ku bantu bo hanze, ibyo abantu batekereza nk'abanyarwanda batekereza gutya, cyangwa se nshaka rino soko, cyangwa se nshaka nagiye muri business nyinshi. Special yo hari ukuntu nabwo natekerejemo kuvuga ni mu Rwanda mfite target ni na medicine nabyo nuko, ariko Down Slow nayanditse nyine from here, yamvuyemo gutyo tu. So niyo ndirimbo navuga ko indifine. Down Slow itandukaniye na medicine na special? Iyo abantu bitandukaniye ni indirimbo icyambere wenda ni ku rurimi, iyo ni Icyongereza gusa. Ikindi wenda nuko unayumvishe wumva hype yayo itandukanye na ziriya ebyiri. Hype yayo isa nk'itandukanye, ni hype iremereye ariko itiruka. Mu gihe nka medicine iri soft ukuntu, special ifite nayo hype ariko ntabwo iremereye cyane nk'iya Down Slow. So urumva akenshi nkunda hype ziremereye ariko zitiruka, gusa ziremereye. Ibyo uri gukora ubu ngubu ni ukugira ngo ucuruze, ntabwo ari ukubera ko ari byo bikuva ku mutima cyane? Well, hari amasingles nzajya nsora kugira ngo ncuruze rimwe na rimwe. Umuntu azajya ahita anabibona sometimes. Iyo ushaka gucuruza ari igihe ukora ibintu biri crazy kugira ngo abantu ariko ahantu bazajya banyumvira ni nk'igihe wenda n'igihe nzasohorera wenda nka album yose, bazabonamo izo gucuruza, bazabonamo n'izindi defininga nkanjye, cyangwa se na EP. Hari nka EP nzasohora mu minsi iri imbere, EP bikiri nk'indirimbo nk'eshanu cyangwa 6. So niho bazumvira the real Kevin Ska, style yanjye, hype zanjye neza, aho ngo kuko harimo indirimbo nka zingahe ntitaye kuko abantu batekereza, cyangwa ntitaye ku isoko cyangwa business. Aho ngaho niho bazumva the art of me. Okay, hari amakorabo uteganya gukora cyangwa se wanatangiye? Hariyo natangiye, hariyo nakoze, nari hafi gusohoka actually. Nyuma y'ingi twateganya ko izasohoka kiretse agize igihinduka, ariko nayo twateganyije ko izasohoka n'umuhanzi nawe ukizamuka ari kuri we mu kazi. Izindi nyuma yaho twateganyije ko dusohora iyo EP, indirimbo nka zingahe cyane. Umuhanzi ukizamuka nawe ukizamuka, utashatse nyine izina rinini wagafashe? Ntago uvuga ngo nawe nubwo akizamuka ariko amaze kugira wese ninde?
surprise. Gusa nawe amaze kugira fan base nini. Ikindi abantu benshi bifuzaga kubona collab yanjye nawe, so ndavuga ni nawe twicare turi kumwe turavuga ati why can't we do this. Actually nicyo twagendeyeho. Ni Dani wabimbwiye arambwira ati se uyu nguyu ko afite indirimbo ukaba ufite izindi Amalone. Oya ntago Amalone ntago ari Amalone ntago ari so muzamumenya so dukora collabo gutyo. Yeah. Okay. Kevin, umaze gusohora indirimbo 3 ziranakunzwe byanze bikunze biragaragara buri wese ko ari indirimbo zikunzwe. Gahunda yawe mu muziki ni iyihe? Ufite izihe ntego mu muziki urashaka kwibona hehe wenda nko myaka 5 iri imbere? Gahunda yanjye no gukora kwanza mbere na mbere nabanje kugenda handi. Gahunda yanjye yo gukora umuziki no kuvuga ngo ndashaka gukoresha talent yanjye na passion yanjye kugira ngo mbeho ubuzima bwiza. That's me. Hanyuma icya kabiri for the industry ndashaka nanjye ko industry nyarwanda influencer industry zo hanze. So kugira ngo ibyo mbigereho rero nuko nanjye nazaba nko muri iyo myaka 5 ndi mu banzi bakomeye international. Yeah. Ntago ibyo bya creative design wize uteganya kujya kubikora ushaka akazi? Well, at the moment tubara kubikora ntabikora cyane kubera nabyo hari icyo byamfasha. Hari cyambere wenda no muziki birakenerwa. Cyaka bishaka kuma amafaranga nkoresha n'investing abo muri talent yanjye. Kandi cya gatatu nabyo hari skills zabyo muziki ukenera cyane. So ntago nareka kubikora nabyo. Okay, ubu ngubu ufite akazi urimo gukora cyangwa utaraka? Kubera ko ndangije vuba nari nabanje kwiha icyumweru cyo kuruhuka. Naye maze igihe ntaryama naniwe byatari ndavuga nti reka ndohoke. Banza kurukaho gatoya ariko nyuma ho gatoya nzatangira no kugashaka. Ntabwo twatandukana rero tutavuze ku ndirimbo yawe Medicine. Medicine ni indirimbo imavuga ku biki? Indirimbo y'urukundo, indirimbo igaragaza ko urukundo rwanagukiza indwara cyangwa se ubundi iyo umuntu akunda, iyo akunze umuntu, iyo muri kumwe mugiye muri kugendana, niyo waba urwaye hari igihe utabyumva ko urwaye kubera ko uri kumwe n'umuntu wiyumvamo cyane cyangwa se bitewe n'ibyo gukorera n'iki byose. So ni cyo indirimbo ivuga. Cya kabiri wenda ni indirimbo igaragaza uburyo abantu bakundana ubuzima busanzwe bari kumwe aho babana baba bameze. Yeah. Ufite umukunzi? Nje wapi? Ibyo nawe bibe n'igize. Ibyo nawe bibe n'iki? Twese bitubamo. Twese bitubamo. Uvuga buri wese aba afite that feel. Ibimuba moto. Nta muntu ukura ngo ave ku myaka runaka agere ku yindi nta mukobwa yumvishamo cyangwa se ngo umukobwa niyumve mu muhungu runaka. So ni ibintu bitubamo. Ikindi uri umuhanzi nyine, umuhanzi n'umuntu uha ibintu runaka ubuzima niyo batabibamo. Ni video yawe narayirebye. Uriya mukobwa akoresheje yitwa nde? Yitwa Janet. Asanzwe ari umumodo, asanzwe no actress. Akina filime? Yeah, akina filime na kwa kundi bakora noza kuri stage. Yeah. Okay. Hari amasene nyine nabonye arimo muryamye mugize gute? Kiriya ni idea yawe cyangwa ni director niwe wazanye the idea. Ngewe icyo gihe ntago I wasn't around. Nari ndi gukora igitabo afite defense. So ubu baricaye babitekerezaho abantu bari muri business baravuga bati reka tubikore gutya. So I came around arambwira ati this is the script. You have to act. Wahise ubyumva neza urabifiringa? Well, byabanje kungora ariko ndavugana ubwo ari business. Kandi ubwo turi kumwe nabo bari ku directing ibyo gukora ndabishobora. Ndavuze ubwo bahari nta kibazo. Nta comments wigeze ubona wenda ziba kuri video avuga ati this is too much? Ntago zabura. Hari ababimbwiye, hari abambwiye ko ari nziza ubwo hari n'abambwiye ati video ntago twayikunze cyane ku video yasituma dukora biso abantu nyine
as long as ikintu kiri uzanye revolution runaka hari abahita babikunda hari n'abatabishita babikunda iyo ari ikintu kidasanzwe iyo ari ikintu gisanzwe no one cares ariko iyo ari ikintu kidasanzwe hari ababikunda hari abatabikunda so ntabwo wabura ariko ni bake cyane at the moment bamaze kubona ni tugeneye nko kwijana ni nka 3 kwijana aho se sinagize amahirwe ndi kuba ndi hariya ngo ndebe ukuntu bimeze nkaho ufinga gute iyo marketing kuriya muri nikwiye mwavanyamo nakubeshe abantu ariko bambazaga ngo nta kuntu ngo yumvisha ngo umeze namwe okay nta kintu wakumva kuko uba ufite stress yo kwibaza video izasohoka ryari isohoka abantu bazakumva ese like uri mu kazi byiyongeyeho ko icyo gihe nari mfite defense undi munsi ukurikiye so no munsi nagize stress nyinshi kubera nafite ibintu byinshi byo gukora ndi kwibaza ukuntu nzadefanda maze gukora video ibintu byanjye narabitunganya neza byo kwishuri navuga ni umutsibiye kubera umuziki navuga ni mbikora nyine tu like barambwira ati bikora ibi nkabishobora ariko nta kindi kintu wakumva kubera ukuntu umutwe uri muratekereza ibintu byinshi uri gutekereza kuri business y'umuziki so ntabwo abona umwanya wo gutekereza ibya kujyana ahandi hantu okay Kevin hari abafana umaze kugira wagira icyo babwira wenda tugana ku musozo buri wese unshyigikiye kandi nkundira umuziki n'akazi nkora ndabishimiye cyane ko mugerageza no gukomeza kumfasha mbona basharinga mbona comments meza atandukanye so ndabashimira nta kindi ntababwira kirenze kubashimira kandi uko mwatangiye mu mushyigikira abaye no kumukomereza ko nanjye nejeje gukomeza kuba ibintu byiza Omagisabo ubwiza bwawe ntibusanzwe no kukureba simbihaga you put me down you're so special yeah Gisabo that body shape yeah you stole my heart and you know baby that it took me one touch icyo gihe namenye kuri special yeah stibidibide so special stibidibide yeah so special oh yeah